Umuhanzi Josh Ishimwe wamenyekanye mu ndirimbo za gospel zo kuramya no guhimbaza Imana agiye gutaramira mu gihugu cy'Ubuholandi nyuma y'uko mu minsi yashize yakoreyeyo ubukwe. Ubukwe bwari bwiza cyane buratangaje. Uyu muhanzi Josh Ishimwe wamenyekanye guhera mu mwaka wa 2022, umaze gukundwa n'abatari bake no kwigarurira imitima ya benshi, yamenyekanye mu ndirimbo zirimo gusubiramo indirimbo zitandukanye zakunzwe n'abatari bake mu bihe bya kera cyangwa se mu bihe bitandukanye, aho azisubiramo mu majwi meza cyane agoroye, ndetse agakoresha n'abantu batandukanye kugira ngo indirimbo ze zigende neza kandi zimere neza cyane. Uyu muhanzi Josh Ishimwe wamenyekanye n'abatari bake ku mbuga nkoranyambaga yavuze yuko ari kwitegura igitaramo agomba gukora mu gihugu cy'Ubuholandi. Iki gitaramo cy'imbaturamugabo ajya gukora mu gihugu cy'Ubuholandi ni igitaramo kidasanzwe, bikaba bivuga yuko agomba kwitegura iki gitaramo ndetse mu buryo budasanzwe, agashyiramo umwihariko we, cyane yuko uyu muhanzi atamaze igihe kinini yitabira ibitaramo bitandukanye. Igitaramo giheruka aheruka kwitabira ni igitaramo yahuriyemo n'umuhanzi Aline Gahongayire. Iki gitaramo nacyo cyabereye hanze y'u Rwanda, ni igitaramo cyakunzwe n'abatari bake. Uyu muhanzi Josh Ishimwe ufite imyaka 25 y'amavuko ni umuhanzi ukomeje kwigarurira imitima ya benshi, higanjemo urubyiruko ndetse n'abakuze, kuba indirimbo akora indirimbo zikundwa n'abatari bake. Gusa ni umuhanzi ukomeje kwigarurira imitima ya benshi. Josh Ishimwe wamenyekanye mu ndirimbo zirimo Sinogenda na Shimwe, Nzoririmba n'izindi ndirimbo zitandukanye zakunzwe n'abatari bake, n'indi ndirimbo yasubiyemo iri mu rurimi rw'Igiswahili yitwa Nakushukuru E Bwana, indirimbo zitandukanye zakunzwe n'abatari bake. Agomeje guteguza abafana biwe cyangwa se abamukurikiranira bya hafi, abakunzi be ku mbuga nkoranyambaga, ko agiye gusohora izindi ndirimbo zitandukanye, ko agomba gukora kugira ngo abashimishe, cyane ko ari umuhanzi ubakorera kandi ari umuhanzi ugomba gukora buri kimwe kugira ngo abafana be bishime. Natwe nk'umuryango mugari wa Taifa Rwanda tumwifurije kumera neza ndetse no kwihirwa mu byo akora byose. Tumuri inyuma kandi turamukunda. Ndabashimiye cyane, Imana ibarinde. Komeza ubane natwe kuri Taifa Rwanda. Ciao ciao.